ndashaka iki kintu kukivuga ko gatoya ndagisobanura iyo wowe uri umuntu w'umukristo uri kuragendana n'imana ujyana n'imana ugomba kuyumvira ugomba kugendana nayo ufise ubutumwa wahawe nk'umwana w'imana twahamagariwe kuvuga yesu kuvuga ubutumwa ku k'umushinga intahe hariho igihe imibereho tubayeho cyangwa imibereho ubayeho haba mu kazi hari abantu usanga bari abize mu kazi usanga umuntu ari karagusaba kugira ngo umujyane kugira ngo ubone poromosiyo usanga umuntu ari karagusaba iki kintu kugira ngo aguhe iki kintu ugasanga mu buzima wowe ubayeho hantu hariho ibintu uriko biraza kukuburoka muri croissance no muri marce yawe avecrosenyori ugasanga hari ikintu kuko kiraza kikuburoka kigushyira muri condition badashaka kubamo kuko ushaka kumvira Imana. ico bibiriya yita ihamwa si ugukubitwa cyangwa se ikindi gusa ariko iri jambo ihamwa ku buyizera ni ijambo risobanura cyangwa ridusobanura igihe cyose mu buzima bwacu hariho ikintu kiriho kiradusunikira gukora iby'imana idakunda ariko natwe tukumva ko turi kontre kubikora kugira ngo tubandane cyangwa dushishikare cyangwa ibikorereke ukumva yuko ugomba kwikompometa n'ibintu bimwe bimwe utemera ugasanga ubayeho ubuzima utemera ubuzima udashaka kenshi urahura n'abantu bari muri situwasiyo akakubaza ngo ndabigenze gute akogewe kenshi birangora kubwira umuntu inge adakwiye kubigenza kuko mbanza kwiyumvira ngo mbega uyu muntu ageze ahe kwizera kuko icyo ni umusaba cyangwa niwo mubwira kiragoye kandi n'ubwo aje kumbaza bibiriramo mbwira icyo akwiye gukora ariko kandi birasaba ukwizera no kuba unywanye n'imana kugira ngo ufate amadecision amwe amwe akomeye ku buzima bwawe rero iri shengero rimaze kubona ko ririho rirahamwa ririho rirabuzwa gukora icyo rikwiye gukora ikintu bakoze bibiri ivuga ngo baragiye barasenga basenze bibiri dushyigire intahe ngo imana irabavizita imana irabagendera ngo mu cyumba bari barimo kiragira gute habaho umuti gito imana igira gute ibuzuza ubushobozi bwa mpuhemu yera ariko imana ntiyabaneshereza abansi babo ariko imana ibaha ubushobozi bwo gushishikara urabona iyo dusenga iminsi yose imana ntiduhinnye ishu ariko hari igihe dusenga imana ntiduhinnye ishu ariko ikaduha inkomeza hari igihe uhamagara imana kugira ngo ikore iki cyangwa ikore kijya hareruya ariko iyo haguhindura situwasiyo uri kurayadresa ahubwo igahindura kondisiyo y'umutima wawe muri cya kibazo cyawe ukumva wakomejwe ukumva wo kwihanganira ibintu utari uziko wo kwihanganira ukumva aho hantu wohaca ukumva ibyo bintu wo birengera, ukumva izo mbabazi wo zitanga twavuga ati imana ya ubushobozi n'aho itahinduye sitiwasi